Shalom shalom Kristo bavandimwe bantu b'Imana abasuhuje mwese aho muri Uwiteka Nyiringabo abahereze umugisha kandi abarinde muri ibi bihe turimo bigaragara nkaho ari ibihe bya nyuma nubwo tutazi umunsi n'igihe umwami Yesu Kristo azazira gutwara itorero ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo duhore turi maso duhere dukenye mu mitima amatabaza yacu ahore yaka utube umunyu w'isi ndetse tubwirize ubutumwa bwiza ngo mugende mu mahanga Yesu mubwirize ubutumwa bwiza kandi ijambo ry'Imana rikatubwira ngo urukundo rw'Imana yadukunze yatanze umwana we w'ikinege kugira ngo mwizera wese ahari wese atarimbuka ahubwo abugingo buhoraho. Inshuti yanjye rero urukundo rw'Imana idukunda suko twara abakiranutsi ahubwo kubw'impuhwe za Yesu kubw'imbabazi z'Imana kubw'ubuntu bw'Imana yaduhinduranye bazima na Kristo. Ibyo ni agaciro gakomeye kuba Kristo yaremeye kuza kutwitangira ngo natwe tubone ubugingo tube abaragwa b'ijuru. Ni ikintu gikomeye cyane kuko tubona ko ntago twari turi abanyamasezerano bo kuragwa igihugu cy'ijuru. Adamu amaze gucumura Adamu byabaye ngombwa ko umwana w'umuntu ava muri Edeni. Imana imwirukana imuvana muri Edeni kugira ngo atarya ku giti kimumenyesha ubwenge ahubwo imuvana muri Edeni ndetse atangira kubera igicumuro cya inzoka yashutse Eva. Ubwo hatangira aho niho twavuga ko hatangiriye intsinzi y'icyaha kugira ngo tugire ingaruka z'icyaha. Inshuti yanjye rero ibyo ngibyo byose duhura nabyo, niyo mpamvu ubu ngubu muri iyi minsi byose duhura nabyo gukora cyane tukiyuha kuya kubyara turushye, abadamu kubyara barushye, ndetse imiruho muri iyi si, kunanirwa kurya umugati ari uko tuvunitse. Ibyo byose ni ingaruka z'icyaha, ariko turi kumwe na Yesu Kristo. Yesu Kristo ntabwo urukundo rw'Imana ntabwo rwigeze rudutererana, ahubwo yahise atwohereza umwana we w'ikinege araza kudupfira ku musaraba i Golgotha. Abantu bashobora kuvuga ngo ese Imana irabyara? Ese ko umwana we w'ikinege yaje kudupfira ku musaraba i Golgotha Imana irabyara? Ijambo ry'Imana rikatubwira ngo Yesu yahozeho ndetse yahoranye n'Imana. Jambo yahozeho uwo yahoranye n'Imana tubona muri Yohana wa mbere igice cya mbere ati jambo yahozeho ndetse yahoranye n'Imana nta cyari mu kitaremwe nawe. Uwo jambo iyo tumwumva neza twumva ari Yesu Kristo. Yesu Imana yatwiyeretse mu buryo butatu. Yatwiyeretse nk'Imana Data, itwiyereka nk'umwana ibinyujije ku mwana wayo, itwiyereka ndetse no ku Mwuka Wera. Umwuka Wera ari we mufasha twahawe. Umuntu ashobora kuvuga ati ese abantu batatu koko ubutatu bubaho cyangwa se ibyo bintu bisobanura iki? Ubutatu buriho, ariko tukuvuga ko hari Imana, hari Imana imwe rukumbi, ndetse ni Imana imwe rukumbi natwe twemera ni Imana imwe rukumbi. Ntabwo twemera Imana nyinshi, twemera Imana imwe nyamana, Jehova Jire, Jehova Rava, Adonai. Uwo nguwo niyo twemera natwe. Imana ishoboye byose ari mw'isi n'ijuru niyo twemera, ariko yatwigaragarije mu buryo butatu. Mwene data kurikira iki kintu, uho abantu bamwe bavuga ngo amayobera amatagatifu cyangwa se ntabwo bisobanutse neza, tugerageze byibuze gusobanukirwa neza uburyo Imana yatwigaragarije mu buryo butatu. Ariko butatu tuvuga ubutatu ariko tuvuga ngo Imana Data, Imana Mwana, Imana Mwuka Wera, Roho Mutagatifu. Amuko bakatolike niko bavuga, cyangwa mu dukoresheje ururimi rw'Igiswahili Roho Mutagatifu. Dukomeze rero tugende neza. Uwiteka Imana Nyiringabo yararebye ati, yaravuze ati tureme umuntu mu ishusho yacu mwirema. Mu itangiriro igice cya mbere yaravuze ngo tureme umuntu ndetse tumurebe mu ishusho yacu ase natwe. Iki ngicyo turebye tureme ni ukuvuga ngo tureme umuntu ni mu bwinshi, ariko mu buryo bumwe Imana yigaragarijemo ikiremwa muntu. No kuvuga ngo Imana Data ni imwe,
ariko yatwigiyeretse mu buryo butatu. Ubwo umwana wayo nabwo kari imbaraga z'ubumana mu buryo butatu. Imana nyamana ishoboye byose, ni nk'uko umuntu ashobora kuba ari umuntu ariko akaba afite ukuboko, akaba afite ukuguru, akaba afite ibikorwa. Okay, katubirebe gutya tutekereze ibingibi. Imana data yaravuze ijambo, habeho umucyo n'umwijima, itandukanye umucyo n'umwijima, habeho inyanja, habeho ijambo. Iryo jambo yavugaga, uwo jambo habeho, ubwa mbere avuze ati umucyo n'umwijima bitandukanye, habaho umucyo. Uwo ni umunsi wa mbere, habaho umucyo, haba umunsi wa mbere. Umucyo tushaka kuvuga ko Yesu niwe mucyo w'ukuri umurikira amahanga yose, kuko isi yari mu mwijima, isi yari umwijima, jima yari ubusabusa, Mwuka w'Imana agenda hejuru y'amazi, isi yari ubusabusa. Ariko Imana bw'imbere na mbere yaremye umucyo. Yesu niwe mucyo w'ukuri, niwe mucyo w'isi. Yesu niwe mucyo w'isi. Ni ukuvuga ngo mu kwigaragaza kwa mbere, mu kuvuga kwa mbere mu irema, yaravuze ngo habeho umucyo. Umucyo uhita ubaho. Umucyo nyakuri, umucyo ni Yesu Kristo, niwe mucyo w'ukuri. Yesu niwe mucyo w'ukuri mwene data. Ni ukuvuga ngo Imana data mu kuvuga kwayo mu bumana bwayo ikoresheje ijambo. Tukavuga ko jambo yahoze ko ndi jambo yahoranye n'Imana, tubona ko iyo jambo ari Yesu Kristo. Kubishyira mu bikorwa iryo jambo, umuntu avuze ijambo riba igikorwa runaka, izo mbaraga nubwo iyo puissance, iyo mbaraga zo kugira ngo bizibite bijya mu bikorwa, twavuga ko ari umwuka wera. Umwuka wera ni umuhuza wo guhuza ibyo bintu. Okay, tubitandukanye neza. Umuntu ashobora kumbaza etse ibintu by'umwuka wera byagaragaye bwa mbere ku munsi wa Pentecote, intumwa zari ziri mu cyumba cyo hejuru zihuje umutima, zirangije umuriro uva mu ijuru urabatungura, bose buzuru indimi nshya, ndetse Yesu ari kujya mu ijuru, ntabwo mbasize mwenyine, basigiye umwuka wera uzabana namwe, uzaba umuyobozi, niyo mpamvu mbasize mwenyine. Aha, aho ni mu isezerano rishya. Yes, turaryemera kandi turarikunda cyane. Ni isezerano rya kera nabwo ari byo twita muri bintu bya aribyo bita Kristologia, muri Kristofania. Tubona ko mu isezerano rya kera Yesu Kristo yarigaragaje mu isezerano rya kera, kuko yari ariho, uko yaje kuvuka, akabyarwa na Mariya, akaza natwe, akabambwa, agapfa ku musaraba, akazuka, akazura abera. Kurana uburyo yatwigaragarije mu buryo bw'umuntu, yari Yesu. Amaze gupfa aba Kristo, azagaruka ari Mesiya. Aha, yes. Ubu ibyo nshatse kukubwira nuko no mu isezerano rya kera ubwo butatu bwagaragaragamo. Ubwo Imana yabonekeraga abantu, yabonekeraga mu ibyo bintu byose. Nakubwira uburyo Imana yagiye yigaragaza muri ubwo buryo bwose, iyo manifestation y'Imana ku bantu, uko kwigaragaza cyangwa kubonekera abantu ibinyujije, kuko nta muntu n'umwe wigeze kubona Imana nyamana mu maso. Imana data wa twese tuvuga, ntabwo abagerageje kubibona. Imirabyo yarakubise, bihisha mu bitare, barahunga, urukundo babigenza. Ariko yagiye twiyereka mu bumana bwayo ikoresheje imbaraga zayo, imbaraga z'umwana wawe iyo Yesu Kristo, uko yahozeho kandi ihoranye n'Imana. Nta na kimwe ku isi kitaremwe nawe, ndetse nta n'ibyaremwe Yesu byose byaremwe nyuma ye. Ni ukuvuga rero umufasha ariwe mwuka wera. Aha, umwuka wera agiye yigaragaza nawe mu buryo bwose. Niyo mpamvu mu itangiriro bavuga ngo umwuka wera yagendagendaga, umwuka w'Imana wagendagendaga hejuru y'amazi. Umwuka w'Imana wagendagendaga hejuru y'amazi. Umwuka w'Imana agendagenda hejuru y'amazi. Tubona ko ari umwuka wera. Aha, tuze mu isezerano rishya rero. Mu isezerano rishya tubona ko Yesu Kristo yaje, akavuka, akabambwa, akazura abera, akajya mu ijuru, akavuga ngo ntabwo mbasize mwenyine, nzabasigira umwuka wera uzabana namwe. Ubu Yesu Kristo ari mu ijuru mwene data, azagaruka ari Mesiya. Kubamwemera, kubatamwemera nabyo azaza aje guhemba no guhana, ariko niwe mutwe w'itorero. Yaje mu isi
ariko abe ntibamwemera, ariko abamwemeye bose bakizera izina rye yahabahaye ubutware bwo kwitwa abana b'Imana, ariko ntibabyawe n'umubiri ahubwo babyawe n'umwuka wera, ntibabyawe n'inyama n'amaraso ahubwo babyawe n'umwuka wera. Ibyo ngibyo rero tubibona ko Yesu Kristo niwe mutwe w'itorero. Burya mu itorero harimo abapasiteri, harimo abandi batandukanye, abakidikoni, ababishopu, abapotre, abepiskopi n'abandi benshi batandukanye nk'amatitre, ariko Yesu Kristo bose niwe bakorera, dukorera Yesu Kristo. Yesu Kristo niwe mukwe, twe turi abageni. Ni ukuvuga ngo azamurikira abo yapfiriye ku musaraba bakamwemera, bakizera izina rye, bakizenga bamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Nshuti yanjye, kadukomeze turebe ukuntu ubungubu dushobora kwibaza ese Yesu Kristo mu gihe cya Isiraheli, Abisiraheli bamukoragaho bakamureba, akajya ku nyanja ya Yorodani akabatizwa, akajyana i Nazareti agakora ibitangaza, bakamureba ku maso ku yandi. Yakijije abantu benshi cyane. Yesu ngo intunkize, yageze kwa Zakayo, yagiye ahantu henshi, akiza abarwayi bari barwaye ibicuri, akiza abadayimoni, akiza nyirabukwe wa Simoni. Yakoze ibitangaza byinshi cyane Yesu Kristo. Niba umwemera nshuti yanjye, ariko nakwifuza kumwemera, kuko ntawe uzajya mu ijuru atajyanwe na Yesu Kristo, niyo nzira y'ukuri n'ubugingo. Ibyo ngibyo tubibona uko ibintu bigenda bikurikirana ndetse tukabyizera. Niyo mpamvu twitwa abakristo. Ni ukuvuga ngo twizera ko Kristo, Yesu Kristo ari we mutwe w'itorero. Nshuti yanjye, ibyo ngibyo dushobora kujya mu maverse biblique. Tujya mu Bakolosayi igice cya mbere umurongo wa 16, barakubwira ngo ibitagaragara n'ibigaragara byose byaremwe nawe, ndetse nta na kimwe kitaremwe, byose byaremwe mbere yiwe byaremwe ahari. Nshuti yanjye, usome mu Bakolosayi rimwe umurongo igice cya mbere umurongo wa 16 urabisangamo. Ibyo ngibyo rero Yesu yamaze kujya mu ijuru, ubari mu ijuru, yavuze ngo ngiye mu ijuru, ngiye kubategurira aho muzaba, kugira ngo aho nzaba na andi namwe ariho muzaba. Yagiye kudutegurira ibyicaro, yagiye kutwubakira amazu meza, yagiye kutwubakira aho tuzajya abazaba bamwizeye ndetse bakizera izina rye, bakizera ko ari we mukiza, bakizera ko ari we mucunguzi, bakizera amaraso ya Yesu Kristo yatuvuye ku musaraba igorogota. Nshuti yanjye, haleluya, ndamaje kukwifuriza amahoro ya Kristo, kuko iyo tuvuze Yesu Kristo twumva bitunejeje cyane ndetse bidushimishije, biratunezeza. Yesu Kristo rero niwe mucunguzi wacu, ndetse nta mukiranutsi upfa. Nshuti yanjye, tubisubiremo, kuko yatsinze urupfu. Amaraso ya Yesu Kristo ku musaraba igorogota amaze gutsinda urupfu, amaze gutsinda Satani, yatsinze urupfu. Twarabo kurimbuka, Adamu amaze gucumura, twarabo kurimbuka, twarabo guhora mu gahinda n'uburwayi, amaganya, ubukene, ubutindi. Ariko Yesu Kristo ahindura amateka, ugasanga uwari uri insuzugurwa ahinduriwe amateka, uwari umurwayi arakize ku bw'izina rya Yesu Kristo yizeye, amadayimoni agahunga akagenda. Ariko bitewe n'uwagusengeye uwo ari we, cyangwa se n'imbaraga zigukoreramo uko zingana, cyangwa n'imbaraga ki. Kuko hariho n'abakorerwamo na occultisme n'abandi batandukanye. Twemere imbaraga z'Imana. Nge ndavuga imbaraga za Yesu Kristo, imbaraga z'Imana ishobora byose. Ntabwo mvuga imbaraga zindi zitandukanye, izo ngizo zo zizatsindwa ndetse iteka ryose. Nta ubasha zifite kuwiyemeye Kristo. Ibyo ngibyo Yesu yagiye mu ijuru kudutegura aho tuzaba, hari uburyo bwa se, ariko noneho mu buryo bw'umwuka niwe mutwe w'itorero. Itorero rya Kristo ni ukuvuga ngo riri hano kubera igihango, kubera Yesu Kristo warishize, yaravuze ngo yewe Petero, nzubaka itorero ryawe ndetse n'amarembo y'ikuzimu ntabwo azarinyeganyeza. Nzubaka itorero ku rutare, ndetse n'amarembo y'ikuzimu ntabwo azarunyeganyeza. Urutare niwe Kristo. Nibyo tuvuga ngo ni Petros na Petra mu Kigiriki, ariko noneho ntabwo aribyo nshatse kuvuga, ubwo nshatse kuvuga ko urutare ruzima ariwe Kristo. Niyo mpamvu tuvuga ngo umwubatsi yubatse inzu, bamwe bubaka ku musenyi, abandi bubaka ku rutare. Nshuti yanjye, wawe wubatse hehe? Ufije kubaka ku rutare? Reka kubaka ku bantu, reka kubaka ku kimenyane cy'imiryango yawe, reka kubaka ku cyizere cy'abantu muziranye runaka.
ubaka kuri Yesu Kristo niwe uhindura amateka kandi ibintu bigahinduka. Muri iyi minsi rero dufite ikibazo cy'ikintu cyitwa coronavirus, Ebola, ibintu by'inzige n'ibindi byinshi bitandukanye, ibyorezo hirya no hino ku isi mu migabane itandukanye, ndetse i Burayi, mu Bushinwa, muri Korea y'Amajyepfo, Amerika, ahantu henshi hatandukanye isi yose iri ku kibazo cy'icyorezo cya coronavirus. Ibyo ngibyo rero ku mukristo ibyo bishatse kutubwira ngo iki? Ni igihe cyo kwamamaza ubwami bw'Imana nshuti yanjye. Haleluya. Ni igihe cyiza cyo gukorera Uwiteka muri iyi minsi. Tumukorere tudatinya kandi tumuvuge, tuvuge ukuri kwe, tuvuge ko ari we Imana ishoboye byose. Dushobora kubona ko nabyo ari icyorezo, ariko icyorezo cyose burya nta kigeragezo kiza kitari rusange, kandi nta kiza Uwiteka atemeye ko kibaho. Mubare kuvuga gutyo kuko abantu benshi baranangiye, ntago bamenya ko turi mu minsi ya nyuma, ntago bamenya ko turi mu minsi y'imperuka. Muri Matayo ibice 24, Matthieu 24, Matthew 24, haravuga tubonamo iyo chapitre tubwira ngo mu bihe by'imperuka abantu bazaba bikunda, badakunda babo, bakunda impiya, birarira, abantu ibinyoma, intambara ku isi yose, ibyorezo, ubukene, ibintu nk'ibyo bizabiri nshuti yanjye. Iyo bigerageje neza, ariko iyo chapitre irangiza ya Matayo 24 ivuga ngo ibyo nimubona bisohoye, haleluya abakristo, ngo muzapfukame musenge, muzamye ngo kugaruka k'umwami Yesu ko kuri kwegereje. Ntabwo tuzi igihe Yesu azazira, nta muntu uzi isaha n'umunota, azaza nk'umujura, ntabwo tuzamenya igihe azazira, ariko ndakubwira ngo tube maso, twitegure, tuvuge ngo tube abambasaderi beza ba Kristo. Mwene data mu Kristo, ubu ngubu coronavirus ni icyorezo umwanzi shitani yateye hano ku isi kugira ngo abantu batangire ubumwe, gikata ubumwe, kuko urabona abantu iyo bari kumwe, umwe agasuhuza undi, gihita kimwe wataka, baramukanya bikamwataka. Ama eglise urabona niyo mpamvu bari gufata inkamba zo kuyafunga kugira ngo barebe amafamiye, umuntu watatswe kumukurikirana biragoye kuko wa muntu umukurikiranye nawe afite risk yo kwandura, ndetse ibintu bitandukanye usibye kwitanganya tukaba intwari. Ariko none icyo nshatse kukubwira, ibyo byose ni imigambi y'umubi ishaka gutandukanya, kuko ubumwe bukora ibintu byinshi cyane. Ariko mwene data, icyo nshatse kukubwira nuko Yesu akora ibitangaza. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo